Nkashaka inzu nziza, nkashyiramo ibikoresho, nkashyiramo. Ese nk'umugabo da, urabona, reba ukuntu amuryamye mu gatuza. Umukobwa yamukuye we. Noneho kugira ngo nzabashe uburyo nkubaka. Rurangwa, Rurangwa, Rurangwa w'iryarya, Rurangwa w'umugome. Amazi yabuze. Yabuze. Ibyo ngiye kintangaje niko mama uja arakaze, ahubwo ajya mushyiramo n'akandi, akongeraho ka peteroli, agashyiramo ka peteroli Uzi gake. ko ari we bahetsi bavuze ndi Akazaka. gucurangira abahetsi. Nkoyayo, nkoyayo. Hey, umuyaya n'umuzamu mwateranye. Yego si ubundi umuyaya n'umuzamu babyara iki? Babyara iki? Mabuja, babyara umuboyi wujuje ibyangombwa, guteka neza. Aho kuvugishije ukuri. Pe, nakubwiye. Mugeze aho muvuga ngo mungabure iki? Peteroli, sibyo? Ariko nanjye ndi kumubwira ko yakoze amakosa nyine yo kugira. Uyisambira mu gikoni ubundi nkandi uyu nguyu uko ari uwo ku marembo, reba ibyenda. Nanjye Kamubwire. nibyo Kanogo. mbamubwira. Kanogo nyakunoborwamo amaso, ushaka kuzangaburira peteroli, yego, na side muzayima. Mabuja. Ese ubundi wowe wajya uguma ku gipangu hano, uhagera ute? Aje kurira mu masorori yanjye kubera iki? Ntabwo uba wakaburiwe. Reka, yampamagaye ngo nze. Uzi unyumvire, ni ukuri kw'Imana. Mugire inama. Njye naguhamagaye akoma njye aka gasaza gashaje nabi. Gashaje, washakiraga iki? Niyo wanzanye hano. He, nibyo ntayo. Jewe? Ndabimenya. Mwabona gute se yavuye? Yaryama ameze atya. Ariko ibyo bintu koko, ariko Naho ariko wowe aba afite aho avuye. Wowe wavuye kuri urwana ukajya kubonana nawe. Oya, mba nahabonye aho aba avuye. Imbaraga zose ziba zarangiriye ahangaha, ariko se wabonye ikibuno do? Mbabarira, winyereka, Nta mbabarira. imbaraga ziba zarangiriye. Mbabarira we, Hano kandi urabizi ko noneho n'ikindi. Mbabarira, mbabarira. Reka nkubwire, reka nigendere. Niba ukeneye ko ino foto nyiguha akamesaje, ningabona ngo drink, n'ifoto nayo tuyibona ngo drink. Wigira ikibazo cy'amafaranga. Niba ubikeneye, ikinyereka ko ubikeneye, mbona akamesaje, ngiye mbite nguhe ifoto, nawe uze kumbwira ngo aha ni he wari uri. None numva icyo ari buze kukubwira. Mu minota 2 ndaje nyakoherereza. Sawa, reka nigendere rero. Ubwo nawe ukinyereka ko uyikeneye, ndabona akamesaje. Mbega umusaza! Ariko urabona ko mba ndi mu kazi. Sawa, reka nigendere. Mbega umusaza! Abasaza b'iki gihe niko basigaye bameze. Umusaza aragenda akigira nyoni nyinshi, umusaza aririrwa mu bakobwa, abakobwa bangana nabi. Eh? Njyewe Ndibubimenye. ndakuzi akoma buja, ntabwo yazanye na bosi hano. Ibyo byamamaza Mwanaza byose. nkamusanga. None mvuye Reka guhaha. gupapira nawe. Wajya ureka kumenya. Wibeshyira Kanogo, Kanogo mbanye neza nawe. Uzi imyaka mbaye nuko muri nari uru rugo. kongera ku jisho gutya usiyumve. Noneho uno muntu aba yasinze Yavuze pe. ngo sohoka, sohoka. Zana hano. Icyo kirayi se ukijyanye? Kwitonda. None se urabisigira mabuja? Mabuja ashobora gusangira n'abantu b'abakozi be. Kwitonda bigiye kuzacomoka. Kimwe gisohokane. Muzibe. Mabuja, amazi yanabuze ahubwo. Njye kuvoma. Nari ndi kumubwira ajye kuvoma, arambwira ngo ntabwo ariko kazi mwamuhaye. Ubundi se ashinzwe kuvoma no kwinjira mu nzu? Reka ngyigendere, urabizi se njye ndabona abagira amabuno bararwana. Reka nigendere njyewe aha. Bagira amabuno bararwana wese, barwanisha amabuno. Mbakubwire kano, hariya mba numva nakwirukana, ariko ngatekereza ko uru rugo narugusanzemo. Ariko mabuja, ni ukuri kw'Imana. Nkatekereza ko buri kimwe cyangwa aho ugerageza, ariko urancokoza, urancokoza. Se mabuja, uriya mugabo ataraza hano hari ikibazo twagiranaga? Uzi iyo nkurebye. Nkugirira impuhwe cyane cyane ko wambwiye ko nta babyeyi ugira, nta. Umenye ko ibyo uri gupanga ibyo ari byo byose nabimenye. Urimo uranyumva Diaro? Ibyo ukora byose ndabizi neza, gahunda zose urimo nazimenye, urumva? Ariko umenye ngo nta n'ikintu na kimwe uzakora, ntacyo uzakora. Uzakora iki usibye kwirirwa uvuga hari ugasakuza warangiza ugaceceka? Gahunda zose urimo nazumvise wowe n'umukobwa wawe. Harya ngo mugiye kugira mute? Mugiye kunsohora muri iyi nzu? Mugiye kunyirukana? Aho kugira ngo nyivemo muzayivamo wowe n'umukobwa wawe, ahubwo nayo nshoreke yawe ni Fabiola, muzagenda musige hano. Ariko ikintu cyagushobora, ikintu cyagushobora urakizi, kugira ngo tubone umutekano hano muri uru rugo nuko wansohora nkagenda, cyangwa se amatwi yangiye kuguma kukumva injiriri, nuko wansohora nkagenda, nuko nashaka ikiro cya supaguru. Oya, ahubwo nuko wansohora nkagenda, iyo minwa nkayifatanya. Ndabizi ko ari byo ugambiriye, ariko ntabyo uzageraho. Ariko ubundi wumva ntabwo uzageraho. Ntumva ndivire. None usiga ufite n'agasuzuguro, usigaye usuzugura. Ureba uburyo icyo untambutseho, nta mwiriwe nta mwaramutse, unsanze hano niriwe hano nitwirirwanye, ariko urifashe untambutseho, mbega wabyimbye umeze utya. Nyir'urugo. Nyir'urugo nyine ntabwo ndi umugabo muri uru rugo. Sawa nyine, niba uri umugabo muri uru rugo ugomba gutambuka imbere y'umuntu ntunamusuhuze, ntunamubaze ngo wiriwe ute. Ariko ubundi ngusuhuje kandi ariko nta n'impamvu da, nta n'impamvu yo kunsuhuza. Ubu yari kuba ari Fabiola wicaye hano, ahubwo wari kuza ukamwicara ku bibero, nta nubwo wari gutambuka utamuvugishije. Ndabiyobewe se, wari kuza ukamwicara ahubwo. Cyangwa ni imitwe yanyu. Nuko ndi nyakamwe, nta nubwo nzi n'ahantu rwose. Wabonye wacometse umunwa wawe amashanyarazi akagutigisa. Comekamo uwo munwa wawe uri gukoresha na ryangegera. Itegeko rya nyuma, imbabazi za nyuma. Nzongera kubona ingegera y'umusaza mu gikoni, uzambona. Kandi niba n'akazi kakunaniye, wegure ugende, abakozi barahari. Iki? Ngiye kureba ko harimo urufunguzo nzajya nteka hafunze. Kandi umaze kugira ubugore igihuguriye musaza. None se ubu hano haba teka ibyo teka agatekerwa mu katuzuye. Amazi ntayo. Uragira ngo njye kuvoma? Ariko disumaze kumenya, ariko kamenyero. Mbese nshakira ijerekani njye kuvoma. Wariteretse ariko wa muganire kuri ya musaza bivuge ngo ubundi nuko uciye nabo ubundi uravuga ngo banganya amabuno barogana. Bivuze ngo ngana nawe. Mabuja na nyoko. Isorero yanjye uyu muginga ari kuriramo. Si iki kirayi umwana wanjye ntiyari kukira kwasimana ryagize. Kano. Kano. Akuretse kunsebya. Wari bwasange nicaranye na Fabiola. Rimwe se, kabiri se. Nta mafoto yanyu nigeze mbafatira hariya. Mufatanye. Nyakwereke. N'ubu nguko nyafite. Ubuse nanjye nyakwereke amafoto wifotoranye naho wirirwa hariya ku kazi ngo urakora. Yanyereke nyarebe. Kankubwira nkiyame wa mugore we. Iyame sinkaze ngo ninkubaha niciriye bugufi nigiye mu nzu yanjye. Wiciriye bugufi. Ngo uzamukane amagambo dore ko umunwa wawe wakunaniye. Wiciriye bugufi iki? Umunwa wawe harya nzawufata mfata icyuma nkukegete ujye wirirwa ucinyitse amenyo ku Oya, ahubwo gasozi. uzanyice. Ikintu ushaka we ni igiki koko? Ariko mu gihe utaranyica Diaro, mu gihe utaranyica cyangwa mu gihe utarasohora muri uru rugo, sha icyo nzi ibyo ushaka gukora byose ntabyo uzageraho. Ariko Paulo yabivuze. Ntabyo uzageraho, ntabyo uzageraho. Uriya muntu w'Imana witwa Paulo yabivuze ukuri. Ngo icyaba cyiza no ko umugabo atashaka umugore. Ngo yego ni byiza ko washaka, ngo ariko ibyaba byiza. Ngo twaguma aho None tukamera uri nka kwicuza yuko Ndiho wanshatse, kuko nticuza. utanshaka wari kuba Nticuza. washatse Fabiola. Nticuza. Wari kuba washatse Fabiola, ubu uri kwicuza kuko mpari. Ana na Ranguda ntibakubujije ngo uzampera mubi, n'uyu munsi wa none ukaba umbereye mubi koko. Nari nakubera mubi? Bariya ababyeyi iyo njya kubumvira. Ntabwo jyewe nari nakubera mubi. Uretse Barambwiye uzabona. bati uriho urashaka gukundana na mwene Rugaravu, bati uretse uzaba ureba bazakwanika hanze uburo, bazaguhekenyesha imikenja n'amabuye, bati uzahabibona. Niho ungejeje. Reka nkubwire, ntabyo urabona. Karibu chéri. Karibu. Biteze. Sawa. Siko mbona utameze neza, bite? Ntaye agacupa, ntaye agafuniko k'undi. Ko ntako. None se noneho uri kunywa amazi? Usundi sinzi ko bakora. Ahubwo uzi ko ni ibintu bankoreye. Ndamubwiye ngo mpereze amazi, ampereza amazi wagira ngo yatogosheje. Si uyu mwaka hakonje? Ntabwo ariko n'ubundi nta kibazo. Si ko mbona udatuje ra? Mbona ibirenge byawe biri kwitigisa. Reka jya umenya amazi ko arangiza. Ngo? Mbona naho ibirenge byawe biri kwitigisa. Ahantu umeze nk'uri ufite ubwoba nubwo wihagararaho. Yawe njyewe mbona umeze nk'uri gutunekwa. Gutunekwa? Ahubwo ndakubaza wowe, ubundi buri munsi ndasanga wifashe gutya, umeze gute, ubundi ibibazo byawe bizakiranuka ryari? Umunsi uzashaka ko bikemuka bizakemuka, kuko byose ubifite mu maboko. Ahubwo mva igisubizo ushobora kubona wowe. Ubanza utegereje ko Yesu ari we uzakumara ibibazo mu gihe azagarukira. Ndaje noneho nzabikwereke neza burundu. Umenye Nari nabikwereka se? Ntabyo ndakwereka. Ariko ubinyereka. Ntabyo Ngaho ndakwereka. haguruka ubinyereke se. Ntabyo ndakwereka. Haguruka ubinyereke. Sawa nyine. Urashaka kongera kunkubita se? Ntanaguceka ariko. Kabi kabi. Ubuse nkumva niviriye iyo ku gahinga ngiye mvuye kubashakira umuceri wo kurya. Ibeshya unkozeho n'izo njyana. Aya si amafaranga ntahaye. Ubu singiye kubanga ngo mujye. Watwaye Fabiola se ukamujyana kuri resitora ko ari ubabaje, ukamujyana kuri resitora akagenda akarya. Aya mafaranga arayanywere nk'abandi bagabo ngo mbe nicaye mu kabari nywe byeri nk'abandi. Ahubwo waruje gutwara Fabiola mujyane mu ntuze mu kabari mujye gusangira. Noneho nsanga urahari ubuze uko mujyana. Wamujyana ute se Mari? Wakora iki se? Ahubwo genda umuzanire teka woze uryemo aho ngaho mu nzu. Akarya umuriro nta kindi ukwiriye kurya. Ubona umuntu w'umugabo wakurongoye wari umukobwa wari n'ikirara ndetse. Sawa nyine. Ese kuki ba Yosefu batagutwara? Nari ikirara nyine, uzashake Fabiola utari ikirara. Fabiola se si kuki bagahiza batagutwara? Wamutoraguye warangiza ukakuzana hano. Ibyo yabaga murabizi wowe. Kuki ba Vise n'ibikasi batakurongoye? Sinumva ngo yakoraga mu mbari se. Ibyo yakoraga mu mbari urabizi wowe. Wowe uririrwa ahantu mwirirwaga muri hariya muri sosiyete ngo murahinga amashu n'ibitunguru n'ibiki byose n'amafi, mwarubatse akazu mu mugende ngo ari ko mwirirwa musambaniramo, ariko nkagushira amasoni nkakuzana ngo yenda uzahinduka. None imigambi yose ufite hano muri uru rugo izaburizwamo. Kuko mbona niyo washaka umwavoka wize amashuri angahe ni izina ry'Imana, buri munsi usanga umeze gutya, ubundi ngasanga wifashe gutya. Ese ni iki wabuze aho ngaho? Ese ubwo ni umuntu abaza undi afite agahinda? Ko ni nko kumpatiriza, nta no kumpendahenda ngo unambwire uti mugore mwiza ufite ikihe kibazo, cyangwa unavuga uti igikundiro cyanjye bite, ahubwo uraza umbwira ngo ibibazo byanjye bizamarwa na Yesu cyangwa n'iki. Urashaka ko nguhendahenda? Mpendahenda nyine. Cira. Gusa uko ni ukumpendahenda. Nusuka noneho ni ikihe gikuba cyacitse none? Ngenda arambiwe. Nanjye ndarambiwe kuba uhora nsanga wigunze, ndabirambiwe pe. Nawe utangiye kumbwira gutyo koko? Nakubwira gute se? Nizere ko atari jyewe urambiwe ibibazo bitezwa n'umwana wawe. Ubwo ki? None se kandi yakoze iki? Umwana twari tuganirije muri iri joro, tukaganira nkamufatira amasaha 2 yose. Nanze kujya mu kabari kugira ngo mvugane nawe. Kereka umufashe umunwa. Aho kumufatira amasaha 2 ntukajye umufatira amasaha 2. Ahubwo ujye ufata umunwa usige ususemo supaguru, nuze ubone kuwubanura. Reba se. Icyo kintu wongeye ko numva kidasanzwe. Ariko ubu kuko reka nkubaze. Supaguru nk'urukweto rushaje hakoreka nkubaze. Nyine ako ntabwo ari keza nanjye nshyizemo nyine, yego ni bwa burakari no Supaguru. Oya, ni ijambo rincitse, rirancitse. Ariko nyine umva nkubwize ukuri, njye ubu nicaye ndagutegereje ngo nsezerere habona nigendere. Ugeze kandi ndetse ngusezerere mu buhe buryo? Ndarambiwe sheri, njye ntabwo nzajya mpora ntotezwa n'umwana ungana kuriya. Umwana buri munsi anyurira ambwira amagambo amena umutima. Mbese amagambo noneho yakubwiye noneho yatuma noneho amaso yawe agiye kuba ubwo uzigakware. Uriya mwana akwiyorobeka imbere akigira umwana mwiza, iyo uhari aratuza akavuga gake, iyo udahari wakubwira amagambo. Ariko uzi n'ikindi mari, ubu tuvugana uzi ko wagira ngo amarira yawe, urabona ko imvura igwa abantu bagafata amazi bakagira gute bayashyira mu kigega, nta kigega ufite mu mutwe wawe. Ese ubundi nababaye, abantu barambeshyera kugira ngo nsa nyawe ngo ngira amahane. Ubu ndamutse ngira amahane umwana wazamusanga ku mushito namutendetse nanamucomye. Makuru yawe Karora arayazi, yirwa kuvuga ukuntu wowe uroroshyera nawe nkubwire izawe ngo mwaje ku irondo no kwizamu ngo kurinda ngo ibyuzi. Umusaza ungana nawe udashobora kwiyubaha, udashobora kumenya agaciro k'umugore, udashobora kumenya agaciro k'abana be, kifata ukazana inshoreke mu nzu yawe. Wabuze amafaranga se yo kujya kumukodeshereza? Iyo umujyana hirigiriza. Reka nkwereke. Iyo umujyana ra? Reka nkubise. Ariko nzongera gutaha mu rugo rwanjye unzaneho amagambo nkwaye. Nino njya gutaha mu rugo rwanjye ukanzanaho amagambo nzakwereka. Pumbafu. Njye ntahare ku muriro wa macuho. Njye ntahire ku muriro. Sange wanteze amacumu ngo nyatsitareho nzakuvuna. Niki nakuzanye ko nakuzanye ngo umbere umugore mwiza, nakuzanye ngo umbere ikigoryi wawe. Umva icyo nkubwiye, cyo nakubwiye ngo imigambi yawe wowe Diaro n'imigambi yawe nakubwiye ngo izaburizwamo. Urumva ubwo bugambo bwose uri kunyibwirisha hano ngo urankubita ngurankanga ngurankubita, nta nubwo uzankozaho, umva n'imitwe y'intoki nta n'isoni. Njye nakubwiye ngo tugiye guhangana jye nawe muri uru rugo. Urabirirwa wivugishwa ngo uri umugabo si nyabaki. Ariko namahane nzira kwitonda kwanjye. None se wa baba namubwize ukuri, ikintu noneho ubu tuvugana cyongeye kukuriza warandahiye imbere yawe ukambwira ngo ntabwo uzongera gukora, ni iki kintu byibure yaba yakubwiye? Uzi ukuntu yambwiye cyangwa ahora ambwira? Ngaho none mwuka. Aratinyuka akavuga ngo njyewe na Jojo turi impunzi. Impunzi? Ngo turi impunzi twaje guhungira muri uru rugo. Iryo jambo yararivuze? Kurivuga gusa bwo ko yanarivugishije induru. Iryo jambo rihora mu matwi yanjye. Gatuza. Yaravuze ngo muri impunzi. Avuga se ko mwahungijwe n'iki? N'intambara y'amasasu. Yarabizi. Iyiki? Uriya arabizi, wamenya ari ibi. Umva nkubwire, hamagara Jojo. Kandi urabizi Jojo ntajya abeshya. Jojo ni umwana mwiza. Jojo nta manyanga agira. Jojo ni umwana Imana yiremeye, iragenda iramutunganya. Umwana icyo umubajije nicyo akubwira, nta manyanga agira, ameze nka mama we. Kandi nushaka nanjye unyizere. Jojo! Undi hafi aho ngaho. Ubwo uzi wumve urusaku Gakwara afite, ubwo ari mu mupira hanze aho ngaho, kamaze kunuka kagiye kwitera hejuru, kari mu mipira. Umupira se? Reka kavunitse, oya. Jojo! Karame, papa. Ngwino hano, mwana wanjye. Bite se, Jacob? Nahindukiye, ngwino hano ntugire ikibazo. Amakuru se? Icara hano, nta kibazo. Niko Jojo. Umeze neza? Gakware abita impunzi ababwira ko muba mu yihe nkambi? Mwahungiye mu kihe gihugu?